muni umuntu afite nka karava fo yagufata ireva fo nago yagukurikira nyine moto iba yihuta ifite iyo bita 6600 ubundi niyo imisozi yacu y'u Rwanda niyo zagenewe iyi rero niyo kuri kaburimbo iyo kabasaki mubona izi moto ziravura mu mutwe donc stress kubunaniwe iyi moto iranakuvura umenya nuko mu mubiri umeze David Ramos David Moto David Moto Ramos twigeze guhura mu bintu bita shuha festival ariko gukaraga karaka moto nyine kabamutari yego gukaraga nyine kuko akamenyereye kari mu maraso ye ayitwara uko iri mu maraso ye uri yonyine afite metize kuri karaka moto akumuhaye moto nini nkiyi ntabwo yasimbutse Yes, Big Towners, mwanje mwiriwa makuru yanyu ndacheka ko mumeze neza cyane kandi mukaba murimo gukurikirana Big Town TV buri munsi buri gihe buri kanya different right now. I go by the name Bakti and this is Big Town TV. Kigomba gukora no gukanda sub maze ugakurikirana gahunda zacu za buri munsi. Nibyoroshye birakomeye ariko tugomba kubikora. That's what's up to my people. Uyu munsi ndi kumwe n'aba Bike Boys. Nabangawa niwe batwara amamoto arenze hano mu Rwanda kandi nabo bariyaminiye cyane baba bafite amamoto menshi cyane bakaba bitwa Kigali Free Bikers tukaba turi kumwe nabo hano abantu benshi mu Rwanda bajya bibaza kubijyanye n'amamoto bakaba bashaka enjoy zo kubona amamoto menshi ari kugenda baba babiryoshye cyane iyo wahuye nabo ari benshi gutya babiryoshye cyane mperuka kubibona Kampala Uganda ariko mu Rwanda naho bimeze fresh kabisa papa makuru nsaba amazina twa Munyaneza Leopold Leopold bimeze gute papa tumeze neza na kibazo dufite ubwo wenda ari icyorezo cya coronavirus 19 ariko nk'abanyarwanda tukomeza kwirwanya kandi ni tujye kugira ibibazo wenda byo kuguma mu rugo ubu twe twatembereye natwe twaje hano muri imisozi yadufate akayaga n'izi moto mubona kabisa ndagaruka mu kanya gato hano dufite undi mupapa nawe yatwibwira nitwa Damuru ya ndabashimiye ko mwadutumiye twishimiye cyane so mba muri Kigali Free Bikers ni groupe ya ma moto manini dukora ibiraka muri Tour du Rwanda dukora no kwishimisha dukora n'ibikorwa bya bigendanye na gahunda y'igihugu ya leta kubaka dukora imiganda hina mashuri dukoraho imiganda tugirana dufite nakare na kagari twubatse ku gisenyi nuko ibindi buzima bugakomeza gahoro ni muzima wo kwishimisha ese amateka ya Kigali Free Bikers mwatangiye ryari ninde wayitangiye i group kuko ndabizi ko muri benshi cyane ubundi ngewe Kigali Free Bikers ubundi igira abayobozi nge nuko wenda duhuye twatemberaga ntago nari kwanga kuvugana namwe ariko tumaze nk'imyaka igera mu 10-15 yatangijwe n'abagabo bari batanu abitwa ba Jamari Rasta abitwa ba Gikeri barimo benshi gusa nuko duhuye bidutunguye ariko next time ni duhura tugira ubuyobozi tugira perezida vice perezida twagira ushinzwe marketing twagira n'ushinzwe ruwaziri byo gutembera kuryoshya so Kigali Free Bikers turimo abantu bagera nk'umwe 50 dufasha batishoboye
ane gihe bahari abadusaba ubufasha bati yari umuntu ukeneye kubagwa kuko hari umuntu twigeze gufasha yari afite ikibazo cy'ibumbagana 6 ndabyibuka yari yabuze ukuntu bamubaga ikanombe yarakoze accident baradutumira turagenda turamusuriwe dukuru igikorwa cyo gukusanya amafaranga inkunga so twaramufashije tumujyana ikanombe bicamo n'ubu turacyakurikirana ubuzima bwe twabonye yarabashije kugenda yari yarabaye paralyze twaramusuye bwa kabiri n'umuryango we turabubakira tugira mbega ni igikorwa cy'urukundo dukora ni byiza cyane utwara ihe moto nge ntwara moto kawasaki ariko moto kawasaki ifite cc 600 ariko nabanje gutunga n'izindi moto nini ubundi moto biterwa n'umuntu ukunda moto hari umuntu ushobora kubwira moto akumva ati ngiye sinshobora gutwara moto yanyica ariko mu buzima busanzwe nkunda gutwara moto Kawasaki igenda gute imuguru kwayo umuntu afite nka karava fo yagufata ayireva fo nago yagukurikira nyine moto iba yihuta ifite ibyo bita cc 600 ntago ari ntoya cyane ntabwo ari nini cyane kora nzi ifite 200,000 nini ngira nk'iyo ngiyo mugenzi wanje iyo irarenze iyo iri hejuru cyane iyi ngi ni zimwe ndakeka ko ari zimwe police igendaho erebone ni BMW BMW 100,000 ubu izigezweho ubu izi ni 200,250 izo zigezweho iyi rero ni 200,000 ubona ko ifite moteri ebyiri ariko iyi ngiyi niyo muri imisozi mpamvu twaje aha iya mugenzi wanjye akabasa kibundi nuko ari inshuti yanjye wenda twazateka twigiye muri iyi misozi dutembere ubundi iyi niyo imisozi yacu y'u Rwanda niyo zagenewe iyi rero niyo kuri kaburimbo iyo kabasa kimubona buriya hano tuba twamugoye ariko aha ni muri ibyo bihuru yishakira inzira rura ibiri hejuru 200,000 ubu inshyashya igezweho ni 250,000 ariko ikibazo gihari mu Rwanda kuzinjiza birahenze iyi namo tushobora kwinjira mu Rwanda kugira ngo ndagira ngo wenda birabaye na byiza kuba mutufu duhuye na gahunda twari dufitanye tukabasanga na mwaje hano naha gukora ibiganiro wenda n'abaturage kugira ngo abantu bababwire babamenyeshe dufite club duhurizamo ifite ubuyobozi hari abantu benshi bakura moto i Burayi agapfa kugura moto akamanukana mu Rwanda na moto buriya mu mategeko y'izi moto nini ibu ngwino hano kwanza unayitwereka kuri uruhande izi moto ziratandukanye iyi ni moto uzana mu misozi nizo zagenewe Afurika ariko buri i Burayi cyangwa se bafite imihanda myiza natwe mu Rwanda dutangiye kugira iyo mihanda myiza ari mpamvu iyi moto akabasa kuyibona hano igenda makaburimbo ahantu hatoya heza hatari imisozi ariko iyi ngiyi ibigomba kugenda mu muhanda w'imisozi niki iyi ifite 100,000 ni BMW GS zagenewe imisozi ikintu ashaka kuvuga kugira bizafashe n'abantu benshi hari abantu badasobanukiwe twe dufite club y'amamoto manini tubarizwamo n'ubu ngubu nubwo twatanze ikiganiro tuganire namwe ariko ubundi tubanza gusaba ubuyobozi dufite moto nini zose izakora amakosa mu muhanda izajya ikihe kibazo dufite club tubarizwamo dufite ubuyobozi none ikindi rero cya kabiri nashaka kuvuga muri bufashe kugeza no ku bantu umuntu ushobora kuba afite amafaranga akagura moto akayigura i Burayi ikaza ubu amategeko ahari mu Rwanda na moto iyi nini ubona ushobora guhabwa ibyangombwa irengeje imyaka 5 ikozwe mu ruganda tuvuge Japan mu Budage igomba kuza itarengeje imyaka 5 wenda numvaga leta yazadufasha ibyo tuzatwabinyujije tushaka kubigana n'ubuyobozi bwacu bwa club KFB Kigali Free Bikers bakatuganiriza ku buryo baganira na leta ko imyaka 5 imotivuye mu ruganda biragoranye byaba na byiza namwe mu gihura na abayobozi bacu benshi mukazabadusaba icyo kintu kuko umuntu agura imodoka Dubai ikaza kandi yarakozwe muri za 80 ariko ugasanga iyo moto iyo iraje
bakahita bagupakizwa gusubirana aho wayikuye. Okay, niye mpamvu cyeka ko ituma izi moto zitemerwa mu Rwanda cyangwa biba bigoranye cyane kubona registration ya moto nini nk'izi ngizi hano mu Rwanda? Icyo ni ikibazo gikomeye, tutanange nasobanukiye neza ariko nkurikije uburyo moto ziduhenda kandi ugasanga duhenzwe nuko kuva mu ruganda ngo imyaka itanu itarenze niwemere kwinjiza mu Rwanda. None sukibaza imodoka zo bitandukanira he? Ku imodoka iva Dubai ikava i Burayi yarakozwe muri za 80 ariko moto imyaka itanu aho ngaho harimo akabazo tutamenye ko ariko twe nta kibazo dufite, tugomba kubariza gahunda ya leta. Nkingi ndabona ntabwo ari nshyashya, iyo yinjiye gute mu Rwanda? Yinjiye nyine imaze imyaka itanu itari yarenze, ni ukuvuga imaze imyaka myinshi ari mu Rwanda. Uko uyibona uko zimaze imyaka myinshi mu Rwanda. Na mugenzi wawe yakugera hano tuganira, niyo mpamvu ukeka ko ituma izi moto iyo yarengeje imyaka itanu itemerwa kwinjira mu gihugu? Ni gahunda y'igihugu y'ibintu bishaje, ntabwo mu Rwanda bashaka imodoka nshya, imodoka nshyashya cyangwa se moto nshyashya, kubera ko ntabwo twe twenyine ku mamoto. Kurumva i Burayi bajyaga abantu bajya bafataga imodoka zipfuye i Burayi bakazoza muri Afurika. Mu Rwanda rero niyo mpamvu nabo bafashe gahunda yo gufata ikintu kije gishaje, urumva giteza ikibazo, iyo myotsi moteri zaraboze, iyo myotsi ihumanya ikirere. Niyo mpamvu bavuze ko ikintu gishyashya gisura makeya kudeduwana, noneho gishaje kikadeduwana menshi. Kwe impamvu sinzi niba uyumva hari ibyo bintu bishaje vuye i Burayi, ni nka puberi, niho kujugunya inaha. So ikindi navuga gusa, wenda ibintu bigendanye na Ruwaziri, ibintu byo kwishimisha, hari ukuntu ubuyobozi bwacu bwari bwavuganye n'abantu muri RDB na leta ko bazajya badufasha izi modoka zikenera ari ibintu bya sport imisoro kudeduwana bikaba makeya, cyangwa se n'igihe bazagera bikaba free nk'ahandi hose. So nicyo nari gusobanura. Mu Rwanda iyo babonye moto ebyiri eshatu n'eshanu nk'izi ngizi moto nini, abantu benshi bakunze kwihera ijisho bakareba, biba bimeze gute kuri mwebwe nk'aho murimo kuzitwara muri benshi mwahuye nk'abakigali free bikers mwese? Ni ibintu, izi moto ziravura mu mutwe, donc stress, kubunaniwe ntibazakubeshye. Abantu bose baba byuka ku wa mbere ujya mu bibazo ushaka ubuzima, ariko iyo uri kuri moto kuriya tuba mubona tugenda, biba ari ibintu byiza, twebwe biratuvura mu bwonko. Kandi iyi moto iranakuvura, umenya n'uko mu mubiri umeze. Ntabwo watwara moto ifite bino biro, urayibona yuko kugira ngo uzayiparike kuri iki cyuma birasaba ko umubiri wose ubumva kumeze neza, iragutwara ukajya hari ukajya nukwango urayijya gukubita hasi, uhita umenya ikibazo ufite. Nuri buyitware wanywe inzoga, birasaba ko yitwara Loisir, utembera wishima. Ubuzima ni iki se? Ubuzima ni uko urabushaka, uhembwe, ukore amafaranga yawe, ariko ufate umunsi Imana yaguhaye wo kuruhuka, nawe ufate umunsi wo kwinezeza, utuma umutima wawe. Niba usanga abantu barwaye imitima cyane kuko usanga bifungira nyana, ariko iyi moto nk'ubu perezida wacu wa club ya KFB umubonye uko angana n'abana afite. Urya perezida ni Jamari? Oya, Jamari yavuyeho ni weda bamubwira. Jamari yabaye perezida ubushize buri myaka ibiri dushyiraho abayobozi, ariko hari undi musaza uhari tumwita ari umusaza uhari utuyobora twa katikati. Buri mwaka tugenda tugira manda, tugira n'amakarita y'intuza n'amakarita y'abari. Niba utari umuyobozi wacu, utari mu muryango, ntabwo yemerewe kugira. Ntabwo abafite ikarita, niba ngo abanyamuryango bacu bafite amakarita. Amakarita yanditseho Kigali Free Breakers, ariko tugiye gukora andi mashyashya. Numva ni ibintu bifite umurongo, ntabwo abantu bashobora kubona abantu bagenda ku mamoto manini bakagira ngo ni akajagari. Ibi turashaka kubivugira ko izi moto ntabwo uzatubona twazinyujije kuri CHK ahantu hatemerewe, kubera ko polisi nayo irabitubuza. Wenda ngaruke kuri ibi, ushobora kutubona twambaye imyambaro zitandukanye n'iza polisi,
ariko nizurumuri kugira ngo namamodoka kubone neza ariko hari abandi bantu bafite andi moto bafite amamoto bajye bakatagura ama eshapoma kugira ngo asakuze ugasanga abuza abanyarwanda kuruhuka natwe turabyo binago bidushimishije ibyo bintu turabisaba rwose abantu bafite moto bakata ama eshapoma za pashi zo ni ibintu bibabaje cyane kuko nabashaka kuzicisha hafi y'ibitaro biratubabaza natwe kuko turabyitirirwa kandi atari byo reka tugaruke ku ma accident dazo ziyo zimeze gute barambwiye ngo accident ya moto ni mbi cyane impamvu accident ya moto iba mbi ni ukubera iki ni ukubera ko wowe urabyuka mu gitondo ugashaka gutwara moto ingana gutya ni ibintu bisaba ko uyimenyera ufata umwaka wose ukaba ukabanza ukamenyera buremere bwawe ukamenya nibyo urimo nuyifata ukajya kwinyweraho inzoga accident nyine iyi gukubise hasi nawe kubitase ngo agaruke utabaye kimuga urapfa niyo mpamvu rero ikwigisha iyigisha discipline nk'ubu twiziye ahangaha urabona ko turi kwitemberera kubera iki kuko hari abandi bicaye mu bihishahisha polisi bari kunywa amayoga ahantu uwo rero araza ari n'inshuti yawe akubye ati kime nkwere kuko ngitwara ariko umva ashyizemo ibindi bintu ashyizemo ibindi by'amadroge n'ibiki ntabwo ushobora kwitwara ufite droge mu mutwe wawe yes accident papa ndabona kuri iyi moto yawe accident nawe warazikoze izi accident warazikoze mu by'ukuri kuko ndabona hari ukuntu imeze ibi ni ibintu bibaho ku muntu utwara moto bibaho abenshi uzabona akunda moto aba yaravunitse ukuboko ndibuka ko navunitse ukuboko akajya wosima kuguru nyine nuko bimera nyine ukunda moto cyangwa se ukunda ikintu cyose ukunda akisida danje bigeze kugera ni ikomeye kuri moto nanikoze ejo bundi muri covid muri lockdown nibwo twagendaga ya masaha bavuga ko abantu batarenze bakabafunga kuko umuntu watugonze yaje yirukanka abura nk'iminota itanu ngo bafunge bafunge mbega y'amasaha yaratugonze arirukanka yarangonze arirukanka sinzi nageze ngo ni inkubi nkubise iyo accident narangonze ngo muri koma mbyuka ndi kwa muganga iyo ni accident danje nagize ariko ibi ni ibisanzwe ni ibisanzwe ndabona ufite moto nziza cyane ya Kawasaki ariko niki kidasanzwe kuri iyi moto yawe imoto yanjye rero nabanje kugira indi yitwa super four zino zisimbuka ugabiza kunama noneho nyuma yari ifite sisi 400 so noneho nyuma umuvandimwe wo muri groupe yacu twitwaga Jean Marie Rasta ajya muri cya munara ahantu abona amamoto arahamagara ndaza amyisumbuye ingufu ariko moto yanjye ndayikunda ni nk'umudamu wa kabiri papa ikintu kidasanzwe kuri yawe urabona ikidasanzwe urabona ko ifite moteri imwe hano ikajyana indi moteri ya kabiri ifite moteri ebyiri ikajyana akarebera tere ebyiri urabona ngo iyi niyo mu misozi gusimbuka ni imodoka mu yindi kuko urumva moteri ebyiri ikaba ifite amakarebera tere abiri kandi uburyo imeze bano ubundi ifite ibisanduku hano hajyaho ibisanduku ku buryo ufata ibintu neza polisi yes ni ya polisi ubundi nka ziriya neza cyane n'amasisi byose birangana yes ni 10,000 ubu polisi ifite amabemo agezweho 10,050 so polisi nakuyeho ibisanduku nakuyeho ibisanduku ariko ubundi ni zimwe accident ya danje wigeze kugira none ni accident ya danje nayikoreye urebye accident nakoze nayikoze mu gihe gishize ku Ruyenzi ariko nabwo bya bindi bihari abantu batwara amamodoka basuzugura moto kandi iyi moto hari amamodoka menshi irusha agaciro ndabyemera kuko nishobora kujya muri kwidedowani ubwayo ntabwo ujya munsi ya miliyoni esheshatu cyangwa zirindwi bituruka na sese sese ni ukuvuga ngo ingufu za moteri ingufu za moteri nizo bita sese ni 1,100,000 ariko 0 kilometiri y'izanyana wide duwani
ntabushaka kujya munsi ya miliyoni icyenda cyangwa icumi. Abantu bakeneye kubona show time ya Biker Free Bikers muri gutwara, ni ryari se twafata kanya tukaza kubareba muri benshi murimo kwitwarira moto zanyu? Ubwo ibyo turaza kuba nimero z'umuyobozi wa club, kuko nubwo turi gutanga turi kuganira gutya ntabwo biba byemewe, kuko urumva tuba tugiye kuvuga ibintu tutaha mu burenganzira n'ubuyobozi. Mwihangane kubera ko twabaguye gitumo. Ubwo icyo turi bukore turabara nimero z'umuyobozi wacu, munamuhamagara muvugisha ati hari abantu twasanze bari gutembera yakurya mu miduha za rwa rutabura hejuru, munamuganirize dufite nuza tugenderaho. Ubwo we azahita ba gahunda, ni moto nyinshi cyane zigera muri 50. Zirinjiza se agafaranga izi moto zawe? Zirinjiza kuko iyo ubonye Tour du Rwanda harimo amabemu mubona, ubundi abazungu bajyaga bazikura iwabo bakazipakiza indege bakaza, ariko ubu bari kuzikodesha. Hari nk'inshuti y'umuvandimwe tubana muri club yacu ufite ama moto arenze 5 y'amabemu we, yitwa Manu Kapo. Manu rero ziba ziparitse iyo abazungu baje, abake banyamahanga bose baraza bakitemberera bakagenda bakumvikana akaba moto n'umunyarwanda uyishaka arayibaha arayiguha ukagenda murumvikana. Ntago nawe arashaka guteza imbere icyo bita kuba waza ukaza mu Rwanda cyangwa se wo munyarwanda ukaba wafata famiye yawe nimba umugore wazi moto mugafata BMW ebyiri mugatembera. Birahari byaratangiye umushinga ufitwe n'uwo mugabo na club yacu nayo birahari, kuko iyo urebye Tour du Rwanda ukabona ziriya moto zose zirimo ama BMW mwabonyemo kandi ama BMW yagezweho. David Ramos, David Moto, David Moto Ramos ngo ariko ararenze arabarenze kure cyane ba Kigali Free Bikers. Urumva twebwe twe ntago turi nk'ababa arije abantu base bagira imico mibi itari yo myiza yo gupingana, mvuze ngo araturenze ndumva aribyo, navuga ngo yego, kuko se nabagiye kujya muri cya cyiciro cy'aba buryo mbona abastar iyo umuntu wese amaze kuzamuka cyane cyane abanye aribo bagongana muri iyo sansi kandi twebwe twibera mu byo gushimisha. Ok, ntabwo ari kunabi. David we asimbuka ibintu, asimbuka ahantu, atwara moto mu buryo budasanzwe, ariko sinzi nimba ari na Kigali Free Bikers namwe mutwara uko ngo. Oya, twebwe turi kugenda tutembera, ntabwo turi mu marushanwa. Urabona biratandukanye, hari abatwara amakatemu yo gusimbuka, urumva ni umukino. Twebwe ntabwo ari umukino, twebwe ni free biker. Urumva ko ni ukuruhuka, ni ugutwara moto tubisanga gakeya. Perezida wacu byonyine afite nk'imyaka nka 80 70, kandi ntushaka kumva uburyo umuntu atwara moto ingana gutya, afite moto irutiye. Urabureba ukavuga uti se uyu ni umusaza, ugasanga ahubwo hari abasore arusha umusore aramushyira kuri iyi moto kuyishyira kuyihagarika kuri iyi akaba yagwana nayo. Ni ukuvuga ngo rero twebwe dutandukanye n'abo ngabo, uriya ni umukino abakina, twebwe rero ni by'abasaza, ni abasore, ntabwo turi ntuza. Ugira icyo wongeraho David Moto? Uriya twara akamoto gatoya ka 75, uriya nyine afite metize kuri kariya kamoto, ariko umuhaye moto nini nk'iyi ntabwo yasimbutse. Twigeze guhura mu bita shyuha festival, ariko karaga kariya kamoto nyine k'abamotari yego gakaraga nyine, kuko akamenyereye kari mu maraso ye, ayitwara uko iri mu maraso ye, ariko afashe nk'iyi kayizamura ipine ntabwo yabishobora, yamugwishe iraremereye. Ikindi bisaba ngo wenda yitoze kuri moto nini, cyakora yitoje kuri moto za sport sawa, atari zira moto ntoya, afashe moto ya sport akaba ari yitorezaho biri iyi nayo ni sport nayo yayizamura, ariko ziriya kuko ari ntoya yamugiye mu maraso. Mushobora gutwara moto imyaka 20, wenda muzamugerageze twarayimuhayira ayikinishe, twarayimuhayira iyi ngiyi ntago zimoto zifite ibiro zishobora kuba zirenze toni hafi nk'imwe n'igice, ntago yayiterura ariko abyize kandi nabyo ni byiza kuri biriya aje gusa akajya yigira kuri moto nini akayikubita hasi neza yazagira akabimenya akajya nahagarara n'igihugu muri biriya. Gusa inama namugira azashake moto nini ya sport ave muri tuwa dutu, kuko iyo afashe nk'iriya 75 akayiyurira akayikubita kuri borodire moto se zayo zirapfa, kuko na ni kuri ya nyine nagari sport we arakoresha ijana na 25 ngaho kuba
ugusurumva uburemere bwa moteri bwonyine kabisa murakoze cyane Kigali Free Bikers tuzongera umunsi umwe murimo gutwara kugira ngo abanyarwanda n'abandi bose barimo gukena BigTown TV tuzabahe show biba biryoshye cyane iyo babasanze ku muhanda gutya ari benshi ni ibintu byiza cyane ya nje nibaza aho bajya bagiye he na Uganda narabibonye Uganda aba bikers ngamwe ni benshi cyane oya dufitanye n'umubano igoma Congo na no baruka i Burundi tureka kugira baruka kugira Burundi wenda gese narindimo ariko bagiye yo kandi I Bugande ne muri Congo n'abi Burundi no muri Kenya twese dufitanye n'uzo kuri ne yagize nugira n'akabazo message president etayire batari muri ansaba baye bamwoherereza kuri dufitanye umubano ukomeye cyane nice ni byiza cyane until next time warimo kwicana BigTown TV stay there and big up to yourself which you gomba gukora remember to subscribe inzogera ikirigite iseke amakuru ya kugera faster peace